Kwizu cyangwa kisi ni igikorwa cyo guhuza umunwa n'undi cyangwa se ukawuhuza n'ikindi gice cy'umubiri. Ni kimwe mu bikorwa biranga abantu bo mu bice bitandukanye hamwe na hamwe, bikaba n'umuco ufite ibini busigura ndetse byanarenze ku umuco w'abantu, ahubwo bifata inyamaswa. Hari ubwoko bw'inyamaswa buzwiho gusomana zikabinoza, ariko niyo zabikora zite ntizaturusha twebwe ikiremwa muntu. Tunafite uburyo bwinshi tubikoramo. Tugiye kugaruka kuri iki gikorwa byihariye turebe impamvu byadutwaye ubwenge, akamaro bitugirira, ariko tudasize inyuma n'umuba w'ingaruka bifite ku buzima bwacu. Muri iki kiganiro nitwa Brice Nyirihirwe, ngo hayi ikaze. Mu mico imwe n'imwe, bizu cyangwa kisi ifite igisobanuro cyihariye bijyanye n'uburyo imico nayo yihariyemo. Hamwe basomana mu rwego rwo gusuhuzanya, kwerekana urukundo, icyubahiro, amahoro cyangwa se n'amahirwe, ariko kandi bikanakorwa bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina, sexual arousal affection. Nari maze kubivuga ko hari inyamaswa zamamaye kubera igisa n'umuco wazo, tuvugamo nk'ingagi. Ahangaha izi nyamabere zikora iki gikorwa cyo gusomana nyuma yo kurwana. Ababisesengura bakavuga ko zibikora mu rwego rwo kwiyunga. Hari n'abandi bavuga ko gusomana bifite inkomoko ku babyeyi bonsa abana babo. Abandi bakavuga ko gusomana byaturutse ku bagabo mu kiragano cya kera, ahubwo hatari hakaduka iterambere cyane. Abagabo ngo bakoraga icyo gikorwa mu rwego rwo kumviriza amacandwe y'abagore babo, kugira ngo bumve niba abo bagore bazavamo abagore bazubaka na rugakomera. Ni igikorwa cyaje gukwira hose, ariko gifite n'amamuko mu minsi yo hambere, kuko kivugwa no muri Bibiliya. Aramwegera aramusoma, yumva impumuro y'imyambaro ye, amuhesha umugisha ati, "Impumuro y'umwana wanjye ni nk'iy'umurimo w'Iteka yahaye umugisha." Aho ni mu itangiriro 27 ku murongo wa 27. Bose bararira cyane, Pawulo bamugwa mu ijosi baramusoma. Aho ni mu byakozwe n'intumwa igice cya 20 umurongo wa 37. Uwo mwanya yegera Yesu aramubwira ati, "N'amahoro mwigisha." Aramusomagura, Matayo 26 umurongo wa 49. Imirongo myinshi yavuga kuri icyo gikorwa muri Bibiliya habarurwa igera kuri 50. Mbere yuko tugaruka ku bindi ushobora kuba utaruzi kuri bizu, reka mbanze nkubwire imihango yakorwaga ariko ikajyana na bizu. Mu myizere y'abaromani ba kera, iyo bacaga ku ifoto y'ikibumbano cyangwa ikigirwamana, basomaga mu biganza byabo bakerekeza ibyo biganza byabo kuri ibyo bigirwamana. Uzabibona n'ubu, umuntu yisomye ku biganza akakwerekezaho ikiganza neza neza, ahubwo ni n'uko byakorwaga. Abakristu gatulika basomaga ishapure cyangwa se bagasoma ibiganza byabo nka kimwe mu bice bigize isengesho. Ikindi wamenya, Papa Yohani Pawulo wa kabiri yasomaga ubutaka bw'igihugu agezeho bwa mbere. Abasuraga papa bose bagombaga gusoma ibirenge bye. Mu myemerere ya mbere muri Katolika, abakristu gatulika basomaga impeta ya kardinali cyangwa se na ba musenyeri. Gusomana rero bikaba bifite ingaruka nziza ku buzima, tugiye kugaruka aho. Gusomana bizamura imisemburo ya oxytocin, uyu nguyu utuma umubiri umererwa neza. Iyo umuntu asomanye n'undi uvubuka ku kigero cyo hejuru, bityo umubiri nawo ukarushaho kugubwa neza. Undi musemburo uvuburwa no gusomana no witwa endorphins, uyu nguyu uzamura ingano y'ibyishimo mu mubiri w'umuntu. Dopamine nawo n'undi musemburo uvuburwa no gusomana, ukora ku gice cy'ubwonko gishinzwe kuzamura ibyishimo birenze, bityo gusomana bikaba bituma umuntu yishima birenze ku kigero cyo hejuru. Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko gusomana birinda depresiyo. Uretse ibyo bya depresiyo kandi, gusomana ubushakashatsi bwanagaragaje ko bigabanya umuhangayiko cyangwa se stress. Bigabanya kandi ibinure mu mubiri, bivuga ko umuntu aramutse asomanye iminota 30 yaba ameze nk'umuntu wagiye muri gym hagati y'iminota 40 na 50. Ni calories zigera ku 150 yaba amaze gutwika. Gusomana kandi bishobora kugira ingaruka ku buzima, kuko bishobora kuba inzira yo guhererekanya uburwayi. Imwe mu ndwara zikunda kwandurira muri icyo gikorwa ni infectious mononucleosis, izwi cyane nk'indwara yo gusomana. Gusa ubushakashatsi bwagaragaje ko bitoroshye kwandurira sida mu gusomana, nubwo hari kesi ya sida byemejwe ko yanduriye mu gusomana mu mwaka w'1997. Gusa abo basomanye, ni ukuvuga umugabo n'umugore bombi, ngo ntabwo bombi ngo bari barwaye ishinya, bikemezwa ko bitanyuze mu macandwe, ahubwo byanyuze mu maraso. Gusa ntabwo bifite amahirwe menshi yo gushoboka ko arwarira sida mu gusomana, niko ibinyamakuru bivuga.
kana no nkubwire ibindi bintu bishobora kuba ari bishya mu matwi yawe kubijyanye no gusomana. Impuzandengo y'igihe abantu basomanira yarazamutse kuva mu 1980 icyo gihe abantu bamagara nibura amasegonda 5 n'amatsiyeri 30 bari muri icyo gikorwa, ariko uyu munsi twebwe ngo dusomana amasegonda 12 yose tukinyunyuzanya dutyo. Gusomana mu ruhame ntabwo byemewe kubikora ku cyumweru muri leta ya Michigan na Connecticut. Kuri uwo munsi wo gusengeraho ntabwo byemewe mu Bufaransa no mu Butaliyani, nibo basomana cyane. Mu Bufaransa nibura bwiratanzwe bizu 550,636, ni ukuvuga bizu 8 kuri buri umwe yakira buri munsi. Gahibuka nawe igihe uyiherukira ushobora gusanga ari na kera. Abaganga bakangurira abantu gusomana kuko ngo byongera ubudahangarwa bw'umubiri, immune system. Ku bantu bakoresha umuhanda mu masaha ya mu gitondo bivuga ko abantu baje bafashe yakaka bizu nta mishiha n'imihari ndetse n'imyenzo bafite aho mu nzira. Kubera ko gusomana bitera umubiri gukora neza, guhabwa akabizu mu gitondo ngo bishobora kukurindira izo mpanuka. Iyo turimo dusomana kandi duherekanya miligarama 0.15 z'amacandwe, tugahana ibihumbi 22 by'udukoko bacteria. Tugahabwa kandi miligarama 0.5 za proteine, miligarama 60 z'amazi na miligarama 0.4 z'umunyu. Iyo turimo dusomana uturemangingo dukorana n'ubwonko tugera kuri miliyari 1,000,000,000, turabyuka twose. Imisemburo ivubuka iyo turimo dusomana ituma umubiri wacu utera vuba, igomba kuba ari nayo mpamvu abahanzi benshi babyandikamo imirongo. Umuvuduko w'amaraso uriyongera ndetse n'ubushyuhe bw'umubiri bukazamuka. Kandi iyo urimo urasomana ukoresha imikaya cyangwa se mascots zigera ku 146 muri 600 zigize umubiri wawe wose, harimo 112 gufasha kwitwara uko witwara muri icyo gikorwa, twavuga nyine nk'igushoboza guhagarara, kugenda n'ibindi. Ariko kandi hakaba n'indi mikaya 34 yo mu isura. Umuntu wa mbere wasomanye igihe kinini yabikoze amasaha 58 n'iminota 35 n'amasegonda 39. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hariyo urukuta ruriho udushushanyo twa za bizo 41,692. Uru nirwo runini rw'izo ngizo, ni mu ishuri ryitwa Pennsbury High School. Gusomana ibyo bigira ububata aribwo addiction kurusha imibonano mpuzabitsina ubwayo, bivuga ko ari nayo mpamvu abakora umwuga wo kwicuruza ngo banga gusomana n'abakiriya babo ngo batazajya babiyumvamo, bityo bakaba banahomba akazi kabo kagapfa. Gusomana kandi ngo byongera iminsi yo kubaho. Abantu bakeka ko arizo nyamaswa zonyine zizi gusomana, ariko si byo, kuko inguge ndetse n'inkegesi zijya gusa n'imbeba zitwa miyakatsi nazo zirabikora. Abantu kandi batekereza ko mu gusomana nta ndwara zishobora guhererekanywa, ariko si byo, kuko nka hepatite B yitwa herpes ndetse n'indwara zishinya izo nazo zishobora guhererekanywa muri ubwo buryo. Abantu kandi bazi ko French kiss yakomose mu Bufaransa, ariko sibyo, kuko yaturutse ku musirikare wabonye uburyo babikora makabyita atyo, byamamaye cyane nyuma y'intambara ya mbere y'isi. Hari abantu kandi batekereza ko gusoma n'umuntu abyiga, ariko wenda uretse gushaka uburyo bushya bwo kubikoramo, gusoma n'ubundi ngo ni igikorwa karemano umuntu avukana azi no gukora. Reka mpinira aha, tuzahura ubutaha mu zindi ngingo tuzaba tuganiraho. Nitwa Bruce Nyirihirwe, muhirwe muri byose.